ya umunyamakuru Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwasubitse iburanisha ku bujurire bw'urubanza mu rubanza rw'umunyamakuru Jean Paul Nkundi neza akurikiranyweho Nkundi neza kuri uyu wa mbere tariki ya gatatu Kamena 2024 nyuma yo kugaragaza ko atabonye abamwunganira mu mategeko. Nkundi neza yagaragaje ko atigeze abonana n'abamwunganira mu mategeko ngo bamusobanurire umwanzuro w'ubujurire ebwe, ndetse ngo biravugwa ko n'ubushinjacyaha bwajuririye ariko atabimenyeshejwe. Nkundi neza wari wenyine imbere y'urukiko atari kumwe n'umwunganizi we yasobanuriye urukiko ko mu rukiko rw'ibanze yaburanaga yunganiwe, ariko kuva urubanza rwasomwa abamwunganira bakoze bafashe umwanzuro w'ubujurire ariko ntibawumugezaho kuri gereza ngo bamusobanurire ibiyikubiyemo. Kinacyo ni ikibazo nimba koko bitarabaye ngo umwanzuro umwanzuro se ntibamusomeye kumusomera amyanzuro se yageze muri systeme kandi numva atari none se systeme je hanyuma yajuririye iki nimba umwanzuro atarawubonye yajuririye iki reka dukomeze Muzindi mbogamizi Nkundi neza yagaragarije urukiko yavuze ko atabashije kubona imyanzuro y'ubujurire bw'ubushinjacyaha, ariko ko aramutse ahawe umwanya na kopi z'imyanzuro ye n'iy'ubushinjacyaha akayisoma yaza kubwira urukiko niba aburana cyangwa asaba gusubikirwa. Umushinjacyaha yahise avuga ko ibyo Nkundi neza avuga byerekana ko atiteguye kuburana, bityo ko yahabwa umwanya uhagije agasoma iyo myanzuro yombi akanareba niba abunganizi be bazaboneka cyangwa agashaka abandi. Umushinjacyaha yagize ati turasaba ko urubanza rwakwigizwa imbere akabanza agahabwa igihe gihagije cyo gutegura imyanzuro ye no gusoma umwanzuro w'ubushinjacyaha ndetse no gushaka abandi bamwunganira. Ariko hano ndibaza arya mu rubanza ni ukuvuga ngo na metre uwibambe ni ukuvuga ngo urubanza rwa Jean Paul rutangiye kumera nk'agaterera nzamba ngo kuva mu kwezi kwa gatatu ntaravugana n'umwavoka we barajuriye cyangwa yarajuriye none se ubwo ikibazo cy'urukiko rwakira ubujurire bwe bamuha itariki yo kuburana ejo ku itariki eshatu aza kuburana ahageze ntiyabona umwavoka bamuhereho bati nimwe muretse avoka wanjye ntaraza wenda ashobora kuza atariko tumaze igihe tutagira gute tutamubona yego buretse umve gato Jean Paul ubwo hano mbere yuko dukomeza ngo Jean Paul yavuze yuko muri dosiye ye yasanzemo ikindi cyaha gishya aricyo cyaha kibikangisho none se kube niyo jewe rero abantu banditse iyo nkuru barakofusing ejo twari ku rukiko umuntu yaravuze ngo sindi kubona umwavoka none hano baranditse ngo ntago dosiye yageze muri system kuki bavuze ko atayibonye kandi akaba yarabonye ikirego gishyashya yakibonye nkuru nyibonye ku cyo bita Kigali Today uya nigende Today yo hiryo ejo twariyo aragira ati jewe nje kuburana ntegereje umwavoka ati mwakampa uko biri kose ndafunzwe munyegeze hafi ibyo byo byose arakigwaho itariki bamuha ahubwo turi kwibaza none se umwavoka we ari ashobora kuba yarikuye mu rubanza da kuko nimba yarikuye mu rubanza ntanamenyesha urukiko ntago iyo yikuye mu rubanza ntago bimenyeshwa agomba kubimenyeshwa aba nagomba kubimenyesha twibukiranye yuko urubanza rwa mbere rwo yarutsinze rwo gutwara yasinze ariko amakuru hari nuko ubushinjacyaha bwajuriye ako Jean Paul ngiye muza atanga inzoga icyo cyara Jean Paul Nkundi neza ntega amatwi
umuvandimwe ntanwe inzoka ibipimo bapimye basanze ngo yasinze ariko nabihagararaho Jean Paul Nkundi neza naganwe inzoka ubwo igipimo cyari ibeshya ubwo bagikuye mu wundi bakimushyira mubwire Emmy ntukazaje uvuga ngo ibyo wabihagararaho kuko umuntu mutararana umuntu mutabana Jean Paul Nkundi neza muri assembly Jean Paul nankwe inzoka okay hanyuma rero reka tuve ku nzoka tujye kubyahakurikiranweho nimba cyacyo gukoresha ibikangisho bari barakimuhanaguyeho bakigaruye gute ese ubundi hajuriye bande si hajuriye Jean Paul ariko none se uko handitse ngo n'ubushinjacyaha bwajuriye ariko abantu bandika inkuru muri iyi mihanda baba banyweye tunu waretse iyi nkuru yose nkayisoma tukayumva yose umwanya reka nyisubiremo twese tuyumve nawe uyumve Nkundi neza yagaragaje ko atigeze abonana n'abamwunganira mu mategeko ngo bamusobanurire umwanzuro w'ubujurire bwe ndetse ngo biravugwa ko n'ubushinjacyaha bwajuririye ariko ntabimenyeshwe Nkundi neza bari wenyine imbere y'urukiko atari kumwe n'abunganizi be yasobanuriye urukiko ko mu urukiko rw'ibanze yaburanaga yunganiwe ariko kuva urubanza rwasomwa abanyamwunganira bakoze umwanzuro w'ubujurire ntibawumugezaho kuri gereza ngo bamusobanurire ibikubiyemo Muzindi mbogamizi Nkundi neza yagaragarije urukiko yavuze ko atabashije kubona imyanzuro y'ubujurire bw'umushinjacyaha ariko ko aramutse ahawe umwanya na kopi z'imyanzuro ye niy'ubushinjacyaha akayisoma yaza kubwira urukiko niba aburana cyangwa asaba gusubikirwa Umushinjacyaha yahise avuga ko ibyo Nkundi neza avuga byerekana ko atiteguye kuburana bityo ko yahabwa umwanya uhagije agasoma iyo myanzuro yombi akanareba niba abunganizi be bazashobora kuboneka cyangwa agashaka abandi Umushinjacyaha yagize ati turasaba ko urubanza rwakwigizwa imbere akabanza agahabwa igihe gihagije cyo gutegura imyanzuro ye no gusoma umwanzuro w'ubushinjacyaha ndetse no gushaka abandi bunganizi bamwunganira mu mategeko Nkundi neza usanzwe afite abamwunganira bagera kuri batatu yavuze ko niba badashobora kujya ku rukiko ngo bamwunganire nyamara babona amakuru yose muri sisteme bakwiye kuvamo agashaka abandi yakomeje avuga ko hari ikindi icyaha gishya yasanze muri dosiye yoherejwe kuri gereza ya Nyarugenge icyaha kibikangisho kandi ngo nyamara mu rukiko rw'ibanze atarakiburanishirijwemo mu gihe Nkundi neza yarakiri kugaragaza ko we nk'umuntu ufunze kandi uzi neza ibikubiye muri dosiye ye yakwitegura akaburana mu gihe yahabwa n'urukiko hahise yinjira umwunganizi mu mategeko mu mushya w'umugore yegera Nkundi neza ndetse mu kanya gato ahita asaba ko we n'umukiriya we bahabwa imyanzuro yakozwe n'impande zombi bagategura urubanza ariko bakanabaha itariki ya hafi Nkundi neza nawe yemeranyije n'umwunganira mu mategeko bityo umucamanza yemeza ko uru rubanza rusubitswe rukazaburanishwa tariki ya 17 Kamena 2024 mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge Nkundi neza yarezwe ibyaha byo gutangaza amakuru y'ibihuha no guhohotera uwatanze amakuru gusawe yaburanye abihakana ibi byaha bivugwa ko byakozwe binyuze ku muyoboro wa YouTube mu bihe bitandukanye aho yibasiraga uwabaye Nyampinga w'u Rwanda wa 2016 ariwe Mutesi Jolly
ubushinjacyaha bugaragaza ko hari aho yise Mutesi Joriko yabwiye Mutesi Joriko ari akandare akagome ari empoli n'andi mazina amutesha agaciro. Urukiko rwasanze Nkundi neza Jean Paul yemera ko ibyavuzwe n'ubushinjacyaha yabikoze nk'umunyamakuru w'umwuga kandi bikaba atari ibihuha nk'uko ubushinjacyaha bwabivuze. Rwagaragaje ko kuba Nkundi neza n'ubushinjacyaha abyemeranyaho ko ibyo aregwa yabivuze rusanga ubushinjacyaha bwaragombaga kugaragaza ibiri kuri kubitandukanye n'ibyo Nkundi neza we yatangaje. Urukiko rwavuze ko rusanga Nkundi neza ahamwa ni ibyo aregwa mboneza n'ibyamboneza mubana Jean Paul Nkundi neza ahanwa. Icyo gihe icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwategetse ko Nkundi neza Jean Paul afungwa imyaka 3 no gutanga ihazabu ya miliyoni 1,100,000. Iyi nkuru yanditswe n'umukazana Germain umunyamakuru wa Kigali Today. Okay. Igihari umunyamategeko abanyamategeko ba mbere barirutse. Hari ukuntu wumva ikirego kakivamo kibuno mpamaguru Ibambe Jean Paul ya ariko se ku buryo udatangariza icyo nicyo kibazo ku buryo udatangariza umukiriya wawe nibwo ibimuka cyangwa se niba ubwo wenda wabivuyemo nabyo ushobora ukanabigaragariza urukiko cyangwa se niba wenda wumva yuko icyo kirego utagomba kugikurikirana agashaka abandi. Dufite muri iyi mihanda bavoka abenshi bagushamo abantu bawunganira ni ukuri ku Imana. Yes, kuko burya uyu mumama haje gutangirira yego baba abahanga ariko nanone biragoye kuko imyisobanurire izaba ihabanye cyane. Kuki abamwunganiraga mbere bamaze kubona ko bitagishobotse ngo bamuhakanire ariko uwo mumama wari wicaranye tutaramenya wagwana ukagira ngo n'umwavoka waje gukurikirana urundi rubanza. Jean Paul ntekereza ko ashobora kuba arazika abunganizi we yarabize neza ko abunganizi be babivuyemo kuko niba koko Jean Paul ibyo avuga yaragiye kuburana uyu Ibambe Jean Paul ntabahari ntabe yatanze mu rukiko cyangwa n'umukiriya we ngabimubwira ati sinzagaruka bigaragaza ko Ibambe yabaye nka bya bindi bavuga ngo kibuno mpamaguru. Erega kuba kibuno mpamaguru si ikibazo ari ikibazo no kuba yava mu rubanza na byo si ikibazo ahubwo bimenyesha menyesha umukiriya wawe nawe ashaka undi mana igereza iraryana mwabantu nuko nyine bariya abanyamategeko umuntu kwifuriza kujya muri gereza baba bavuga yuko bari abanyamategeko n'undi atari bazi hari abantu mushingaraje nk'amahembe nk'ibikingi by'amarembo yo mu bikari ndabategereje ariko sha muzajya mubyifuriza abantu bari mwe mujyeho cyangwa bene wanyu ariko iyo wumva wifuriza umuntu ugereza wajya ubanza ukayijyamo ukaza ukamubwira uko bimeze. Ubwo rero kuri Jean Paul Nkundi neza iki cyase gishya kibikangisho nuko bimeze ahubwo icyo cyaha gishya kibikangisho dutegereje kumva azakisobanura hati yakanze nde ibikangisho ni iyihe bifatwamo ese iyo umushingamategeko ibikangisha bisobanura mu buhe buryo ni ibi bikangishwa ryari hehe hari amagambo twumva muri iyi mihanda ibyo nangiye kuvuga hari amagambo twumva ukumva ibintu biracitse birarangiye birayobye ibikangisha umushingamategeko mu mategeko bifatwa gute nk'uko itegeko nshinga rihagarara andi mategeko yose ribiteganya umushingamategeko ahangaha ibikangisho yabisobanuye ate kuko nanone hari igihe abashinjacyaha bajya gushinja umuntu ikintu
kibaza nimba barasomye amategeko y'icyo kintu bagiye kuvuga ngo bumve n'ubusobanuro bwimbitse bw'icyo umushinga amategeko yarashatse kuvuga ku kintu runaka cyangwa ku nyito y'icya kato tegereze turebe tariki 17 uyu mudamu nawe ntazikuremo iyo nanikuramo abandi azabajya bazajyamo ariko kujya atafashe metere fatikara cyangwa metere bari abanyamategeko bandi bikura mu ruki mu manza aya buriya waraye MC we banyamategeko bandi rero bunganira abantu mu mategeko abakiriya banyu umukiriya kabone niyo mwaba mwumvikanye kuzamwunganira akakwishyura igihe runaka aba babishyurwa na RMC hari urubanza nibuka eh ndabarira sinduvuga nubwo nabwo rugiye kuburanwa vuba umunyamategeko yaricaye ati sinza ati kubera iki sati ntimuranyishyura ati bimeze bite sati ntaraza ati kubera iki sati reka yabuze abandi ku ruhande ati reka data ikibazo nta kindi niwe nta wundi dushaka nka yandirimbo ati niwe shaka atariko ntabicwa habayeho guteranya arishyura ubanza rwarasomwe ariko numvise ubushinja cyaha bwarongiye bukajurira urarwibuka kwa mubyino urije munyamategeko bwa kandi umuntu aba yarakwizeye akaza kugira ngo muhagararire mu mategeko vraiment niba ikintu utagishoboye kubivuga ntago ari ibintu bikaze ntako bigoye ariko ukareka gushyirishamo umuntu iminsi ariko uzi kuza ku rukiko uje kuburana bahura ngo nuburana noneho bigahinduka muri gereza nta makuru umuntu aba afite ubura aho nyine utegereje kugira neza kw'Imana reka twinjize kwa telefone telefone rero zikagaze zitya umushinjacyaha Mireye wo muri aha Nyarugenge iyo ngiyo aragira ati ibirego ni bya bindi aragira ati telefone rero yavuye i Burundi hari ibimenyetso tudafite kandi bikenewe kubera imipaka yafunze ejo baraburanye ati imipaka yarafunze ntitwabona uko tujyayo abandi bati ese kubera iki mwagiye gusaka bitunguranye mwana trackinze telefone mwagerayo ntimuyibona ati twarayibuze tubona umuntu none se kuwo muntu mwafashe niwe wari telefone ati reka ati telefone se yagiye ati reka telefone se nk'imodoka ati wenda yarayihishe kubera iki batayishatse ngo bayibone aho bayihishe ku rwego rwo gushaka icyaha undi aturisobanura uti ati reka njye nta telefone nabonye navuye i Burundi nta telefone uvuga ko muri murambwira yuko ati jyewe the ben nta telefone namwe exibira ubu ngubu iyo abira telefone koko azaharira ntaba yarabiri aba yarayitanze arangiza atari ko ko mwakurikiye jyewe bunyamirambo genyine nta bandi bagiye i Burundi bari nyamirambora ati bavuke harimo na puca hakabamo muyoboke ati bavuke mutabakurikiye ati bako mutabakurikiye n'abandi n'abandi kandi nabarabinyamirambo kutari jyewe jyenyine uri kubaza kandi wasanga ko uwo nguwo uri kwibazwa ati muramaza telefone ati telefone yarimo ihwanye nangahe miliyoni 5 ati ndakakuburada telefone ni miliyoni 1.5 ati ugushinjacyaha iyo telefone ya miliyoni 5 ni iyihe mutunze ama iPhone mutubwire iPhone igeze kuri miliyoni 5 ni iyihe Mireye yarangije ati the ben ni umuhanzi ukomeye ati ibyo tureba si telefone turareba n'ibyarimo kuki mutafasha agaciro k'ibyarimo ngo mubihe amafaranga na telefone muyihe amafaranga none se muri telefone harimo iki cya miliyoni 5 Mireye yaragira ati uragenda mu mujyi oya uragenda mu mujyi ukagura indi telefone ugashyiramo iCloud yawe hanyuma ugashyiramo iCloud yawe ibintu byawe byose na mesaje bakwandikiye ryari bikagaruka n'ifoto yawe yahe igaruka neza uko yakabaye nuko ibyo bintu byabaye muri telefone ni ibiki barakomeza ako se the ben nawe nariki uyu muntu bimeze bite ati the ben yanyemereye kuzarutira ikirego none na nubu bimeze bitya atari ko jyewe ndarengana mfite amakuru rero y'umuntu wo mu mihanda nshaka ko tuza gukorera space jihadi ni umugabo nzamuhamagara ndebe ukuntu ya
namuzana kuri space sinzi uko bizadukundira yari umupolisi yangejeje ikibazo cyera ndi gusohoka mu gipangu mu rugo arantangira ndi gusohoka arambwira ati mfite agahinda karanyisha atari ko mbabarangiye nkeneye ubuvugizi bwanyu ndabinginze ambwira yuko ngo yari umupolisi ngo yigeze guhagarika Christopher yego ahagaritse Christopher ngo niba yaramuhaye nimero ngageze imbere ngo Christopher amwoherereza 2020 niba ari 2020 niba ari 10 Christopher arangije ahita ajya kumurega ngo yamwatse ruswa umugabo baramufata baramufunga banamwirukana mu gipolisi ubu ngubu arimo arabwera yarambwiye ati ubumaze iminsi ibiri mfunguye twakubitanya amazi iminsi birafunguye arambwira ati koko niba muri abahanzi niki ko mucyo kwa polisi menshi ubu nabaye imbwa nabuza akazi uwo muntu nambwiye ati butegereje gatoya na nimero yiwe yarayimpaye ahangaye uwatse nimero ndi ninde ni Christopher ni uwo Christopher yamwatse ngo nimero nge niko yasobanuye umupolisi arebarambwiye ati ngiyewe nari umupolisi ku muhanda ati kandi nk'abastari muramuducaho tuvanyeho natwe umwenda w'akazi turabafana cyane rwose turanabakunda nange nago byanshimisha mbonye turi kumwe twicaranya wenda ntambaye uniform byanezeza atariko yahise agenda ibaze kugira ngo abe ari ujya kuri police ajya kuvuga ngo uyu muntu yasabye ruswa ati dore namwohereje n'ibihumbi 10 kuri telefone ye baba we kandi ntayo yamusabye nimero gusa umuntu nta mafaranga yarangiye ngomba kuzamuhamagara akaba ari cyane rwose ahubwo nange umundangire hari kabisa shure twumve ako sha ngaho nyumvira uzi nyumvira umuntu wenda nimba yaranamufashe akamufatira akamufata akamufata akabona nani kosa afite hari ukuntu wowe umuntu ashobora kuvuga ati ye wampaye nimero yawe si byo se kuko hari n'indi serivisi runaka umuntu ashobora kugusaba jeha erega apare yo kuba umuntu ari umupolisi abakunda n'abantu kubera iki byo batabiha agaciro ubwo bamufunze igihe kingana iki bamufunze umwaka cyangwa imyaka ibiri iyo space irakenewe ndumva yaramazemo umwaka niba atari umwaka n'igice iyo space irakenewe itegurwe dore ngi message yanyandikiye kwa gatanu ngo mwiriwe ni wa mutipe mwavuganye wari umupolisi wagiranye ikibazo na Christopher none nze nkurebe nkubwire wenda mwamfasha man ibi bintu ariko ndumva narigeze kubyumvaho before yuko Christopher ari umuntu yafungishije gusa nabwo uyu musore nigeze mfata umwanya wo kumutega amatwi cyane kuko nari ndimo ndihuta ariko mani ibi bintu bibaye ari ukuri uyu mwana bakaba baramwirukanye mu kazi by'amahere yego kubera mani abastari namwe muri izi ukuntu mu muhanda kenshi mugenda nta maperime mufite mubeshya se cyane niyo mudafite perime niyo mugiriza ngo muba muzifite muba mufite inkongo mani indundi sajya sibyo iyo rero polisi kandi iyo ugeze imbere ya polisi umusaba gushyiramo imiyaga sibyo ja oya mani biriya bintu birababaje ni ukuri nimba abapolisi bagushyiriramo imiyaga kubera ko uzwi bagukunda bro ariko uzi kugira ngo ujye 2020 wowe ugende utanabisabye ugende ujye kuvuga ko akwatse ruswa umuntu bamufunge umuntu bamufunga umwana ahubwo se we kubera inote enye z'ibihumbi bitanu cyangwa we yaritanze ahubwo se we yayamuhe ni ukuvuga ngo yarayamusabye se reka njye yasobanuriye uno mwana tugomba gukora sipesi ariko tukabivugaho nibyo ariko nanjye umuntu ibi bintu turashaka ku buryo dukora sipesi binajyane na biriya by'amajwi by'amajwi tube tubire wowe bigomba kujyanirana hari gushya uwo muntu baramufunze avamo araza undi yumva nge twahuye yambwira ati nta n'urwaro ubu rwo kwishima mfite ati niba ufite n'akazi ko mu rugo umbwire ngewe nze nkora byose ibaze ibaze ayiwe birumvikana sha wamuremeye se namubwiye ko tuzavugana nyine nka tukareba ikintu twamufasha nuko yaza kuri space akavugisha ukuri ukuntu ibintu byagenze na Christopher kaza nawe kaza cyangwa akabyihore cyangwa akanabyihore ariko ngenda ndababwiza ukuri yuko niba hari abantu ba mbere bagirirwa impuhwe muri ino mihanda n'abastari bari sinumva ukuntu umuntu afata umwanzuro wo kujya kukurega ngo aguhaye vemi yareka se kuyamu yegura ko nta nayo yari amwatse
ko mbizi neza ko nta mupolisi waguhagarika ngo mpereze amafaranga 20 ngo agushyire aha gara afiteho hano rwose utanga communication nimba yaribwirije ese yamwatse nimero kugira ngo agamije kumwohereza ayo mafaranga nta nubwo yamwatse ariko se reka dusipoze ko yanayamuhaye sawa ibyo ni ibintu bya we ugafungisha umuntu umwaka n'igice cyo kwibimba 20 ha soni oya none ho umuhaye uzi uko abana yamuhakagwa handi ibi bintu Ska numva ngize ubworwa Christopher Hello ati yewe ati nagerageje no kumuhamagara ati mubwire ni dore nubundi wanyirukanishije ku kazi ati basi nshakira akazi ariko kose nge ngakora ndebe ko nabaho ati ndamuhamagara yakumva ko ari njye akankupa umwana w'umusore ukiri muto nukuri kwima kandi ngomba kumuza uyu muza nzamuhaba emitumashije avuye kuri space oya nibyo tuzaza tubaha amakuru nyuma mwebwe tuzaza no gupostinga inkuru nijoro bakayandika mu gitondo none mu mihanda ariko ni bibi gusa birababaje emi birababaje buriya reka nkubwize ukuri ribu iramutse ivuze ngo umuhanzi cyangwa se umuntu uri muri no entertainment tumugenze nta n'ikimwe cyashira bataragufunga nk'uyu ngo yabarawe nka polisi buriya igira amategeko yayo iyo ari umupolisi wabo wakoze iryo kosa none se ari umupolisi wahimbiwe ajya muri kasho ya polisi bakamuhana none se ko byagaragaraga kuko ibyo 2020 yabyohereje nta kintu yari kurenza none hatana bimusabye sha ariko yabamenyesha yuko hejuru yuko aba bana ari abapolisi bafite n'urukundo babakunda nabo n'abantu kuba yatunga nimero yawe reka uyu mugabo naza kubivuga uze kureba nta miyaga iri buze kugibaho niba koko aravuye mu kazi ariko n'ukuri nta miyaga pe none se ntabwo kuko ariko ibi byo jihad sizige turi bubikora ariko turabikora tugomba kubikora ho space nibiba na ngombwa nidusohoka nga tubanze duhamagara uno mugabo tubanze twumvise Christopher mumbwire Christopher umuntu uri kudukurikirana ufite nimero ya Christopher cyangwa bavugana amubwire ati tayari turagushaka kuri space nijoro bajyana kubabona nimugoroba tubwira na ribu n'abapolisi umva tugomba gukora space twararitse abapolisi bose babe bari ho kuri space cyane rwose none ibyo by'imiyaga banabivane bagufata none se ko n'abantu babakorera ubugome kuzikwirukanisha umuntu bro 2020 makumyabiri ziko wanayahereza umuntu ku mpanuka mvuga ngo genda 20 man ubuzima bw'umuntu uko umuntu kamwicira ubuzima bwe bwose ari ryo mutanagiye mu bwose kubera 2020 kubera 2020 kandi noneho ari gakaba kagiye wa mugarura na windirimba zajya zisora ziyo oyi space goma gukora yana ndababaye oya nange reka nze turamuhamagara nitugera hanze twumve suko kwirye ubaba yumva yicara araryama kumva rasi njewe yarambwiye ati njewe aho bigeze narasohotse ngera hanze anga ariko ndumva na fite n'isoni zo kuba nitwa n'umuntu no gupfa none ubu ntangiye kumva yuko ibintu bishoboka kuko ndacyari muto nari mfite akazi nari nyuzwe nako sirezi ariko kubona njewe na kwa kumuntu nimero ese ayo mafaranga niyo atayama ko wumva yayamaye yegeye imbere yayihorera yegura nari kumukurikira ngo ntago wa ngo nta mafaranga umpaye none se ko yaranamurekuye cyakora mureke mbabwire nimba koko ibi bintu ari byo kuko iyi nkuru impamvu nyine nyibabwiye njye nari isanzwe yaranciye mu matwi ariko uwo muntu ntawe yanumviye nkuru yari igeze kuncaho kabisa uriya nkuru ni ubwa mbere uyubwije yuko Christopher ari umuntu yagiye gufungisha nyine w'inshuti yanjye mfite hariya yarabimbwiye ati mugenzi w'abahanzi ati yafungisha umuntu ni ukuri kwima tujye tubwira ariko ati naramubuze byibuze amena akazi njye ngenda kumukorera mu rugo akibaza uwo muntu kumva
kibabaza twigendere. Hanyuma rero ikijyanye n'urubanza rwa XDR ruzasomwa ku itariki 12 z'uku kwezi. Twiteze nimba ubucamanza buzategeka yuko harije gukurikirwaho gushaka ibimenyetso bakarindira imipaka kwifungurwa kugira ngo bajye kuzana ibimenyetso. Wende ibi bintu mubivuze by'uyu musore bije kubera urubanza rwa XDR. Ibintu byabereye Burundi byinshi byinshi, uko XDR yavuye Burundi, uko yageze Burundi, uko byagenze afite abo bazanye nabo icyo gikapo sindi nkuko yabivuze hari abantu batinyamirambo. Erega hari igihe nkuko iPhone ushobora kuyifata wenda ngaca ku rugo kwa Brianne wenda nyifite nibye jihadi bakabona yuko iyo iPhone iri kwa Brianne. Ndabeshya Bria akabibona kubera iki se abantu batinyamirambo batari kujya ku rugo rwa ariko se ngewe nkubaze unaniwe kwicungira ibintu byawe uri kubire telefone iyi telefone unaniwe kuyicungira umugore wawe ananiwe kuyigucungira ababawusa bananiwe kuyicunga iracungwa nawe nawe ubwawe niba bayikuraye ihangane nyine ubwo bakwibye ariko ibyo kuvuga ngo iPhone miliyoni eshanu telefone ijya mu mujyi ukagura iyindi bagashyiramo ibintu byawe rwose the ben tubabarire urekane XDR mwihurire nimba warayibuze kandi wanaguze n'indi bwakeye igurira indi uri n'umubosi bye. Yes, reka mbashimire, nshimire Brian, nshimire Jihad, nshimire namwe mwari mudukurikiye kuva ku isaha isama kugera ku isaha isatatu n'igice. Reka Imana ibahe umugisha, reka dukurikirane ikiganiro Isibo Sport. Imana ikomeze kubaho.